dutangira twabwiye ko hari ikoranabuhanga ry'imodoka zikoresha amashanyarazi ntago ari mu bihugu by'amahanga gusa tuzibona kuko hashize nk'umwaka n'igice cyangwa se imyaka ijya kuba ibiri izo modoka nazo zigeze hano mu Rwanda wabikurikiye mu makuru yese avuga ati ni inkuru nziza kuko rimwe na rimwe mazutu essence birahenda ariko byangiriza ikirere cyangwa guhenda gusa uretse nibyo kubona imodoka zikoresha umuriro w'amashanyarazi bita bitanga ikizere ko u Rwanda ruri mu bihugu bya Afrika niba mu bihugu bya Afrika bitangiye kuzikoresha bwa mbere bishobora no kongera ishoramari rijyanye n'imodoka z'amashanyarazi kuko kuri ubu nicyo kigezweho muri automobile industry mu nganda zikora imodoka kuri ubu rwose utari watangira gukora ubushakashatsi ku modoka zikoresha amashanyarazi ntago no kuvuga ngo department ishinzwe innovation muri izo nganda z'imodoka abana kwirukana kubera iki uru Rwanda rwose ruri gutekereza imodoka z'amashanyarazi mu myaka iri imbere ntago ari ibanga mu mwaka wa 2030 cyangwa se 2050 nizo modoka nyinshi zizaba ziri ku mugabane w'u Burayi na Amerika yenda no muri Afrika mu bihugu bimwe na bimwe byatangiye kureba iryo koranabuhanga ese izi modoka ko zageze mu Rwanda zigatangira gukoreshwa ziracyakora kuri ubu ese niba zikora tere yo mu Rwanda imisozi ibibaya ino mihanda yacu n'uburyo ki agace turimo k'imisozi miremire munashobora kuvuga ngo izi modoka ntizashobora nibyo koko kugira ngo tubisobanukirwe neza byasabye ko twitabaza abazikoresha ni muri VW kuko ni nabo bana zigaragaje hano mu Rwanda Volkswagen reka ku murongo wa telefone twakire Serge Kamuhinda mwaramutse Serge mwaramutse neza mumeze neza muri VW yego tumeze neza murakoze Serge watubwira muri rusange ziriya modoka ni zingahe ikibazo twibaza cya mbere zirakora zirakora rwose nagira ngo mbashimire kuri uyu mwanya kandi nongere nshimangire ku byo waruvuze yuko imodoka z'amashanyarazi ariyo ariho isi iri kugana kandi ko igihugu kibyitabira bwa mbere aricyo kizabonamo amahirwe imodoka twasanye hano bwa mbere zari 20 ariko zari 20 yego zari na nyinshi numvaga zitari zirenze 10 oya ziranahari mu Rwanda izo modoka ariko nkuko wari ubivuze zaje mu rwego rwo kwiga neza niba hano n'uburyo hameze imisozi uburyo se muri rusange n'izo modoka zakora muri Afurika impamvu zindi yindi zari zaje twatekerezaga yuko dushobora gutwara abantu baje muri mu nama mpuzamahanga tubatwara tubavana hamwe tubajyana ahandi kuko icyo gihe ntabwo hari aho zabona amashanyarazi hahagije tukavuga tuti niyo business model tuzakoresha nuko tuzajya dukura abantu tubajyana ahantu tubajyana ahandi izo modoka rero zanaje mu gihe covid yari itangiye mu by'ukuri mwanabonye yuko na hamwe twashyize aho bazisharija nabyo twabikoze mu gihe cya covid yego ku buryo n'imbogamizi nkuru ya mbere twahuye nayo yuko ubundi uburyo twa twatekereje zakora zitwara abantu zibajyana ahandi icyo kintu kitashobotse impamvu rero izo modoka zidashobora gukora mu rwego rwa taxi mu buryo rusange nuko urebye tekinoloji uko iteye bateri ibiri hasi impamvu ibiri hasi nuko ibiremereye noneho rero mu rwego rwo gukora ubwo nini balance y'imodoka niko nabyita mu rurimi rw'amahanga bateri bayishyira hasi ntabwo bashyira hejuru kuko ibiremereye cyane naho ubundi ntiyatuma imodoka igenda neza yego kuba bateri iri hasi rero haba hari impungenge yuko ikintu cyose cyahura n'iyo bateri cyateza inkongi cyateza akisida ikomeye ikibazo rero ni uko izo modoka twabonye icyo gihe kuko kuzibona nanone ntibyoroshye n'imodoka ubundi zakorewe ahantu nk'i Burayi hafite imihanda myiza ni ukuvuga hafite kaburimbo twebwe rero imbogamizi twahuye nayo ni kaburimbo zifite dodani ndende zidafite dodani zijyanye urabizi ko rimwe na rimwe hari dodani usanga
zitaresha hari zimwe ziri hejuru cyane cyangwa se kuba zajya ku muhanda y'ibitaka bitewe yuko izo modoka zigiye ku ruhanda by'igitaka hariho amabuye cyangwa se dodani irengeje cyane hashobora kubaho hari risk niyo mpamvu izo modoka tuzikira ku mihanda myiza ya kaburimbo ariyo mpamvu twatekereje yuko business model yakora nuko zakora ku mihanda myiza zijyana abashyitsi zibavana ahandi ibyo rero twagize ibyago nyine haza COVID inama mpuzamahanga ziba zisubitswe niyo mpamvu wenda navuga yuko natwe ubwacu byaduteye kuba tugomba gutegereza kuba twazikoresha mu buryo bweruye ariko ubundi zidakora hari aho zikora mu bigo tuvuge nko muri fonerwa Rwanda Green Fund barayifite kuri convention barazifite n'ahandi hari abandi bakadufite ba Global Green Growth Fund zirakora no ku kibuga zarakoraga ariko n'iyo mbogamizi yuko zigomba kugenda ku muhanda myiza turebe muri rusange mu imiterere y'imisozi y'u Rwanda izi modoka zikoresha amashanyarazi hari abantu batangiye gutekereza ngo nanye nzayigura kuba wayigura ukayitunga iwawe mu rugo nk'umuyobozi muri VW abantu basanzwe bazikoresha byashoboka ko umuntu yayigura akayitunga iwe mu rugo urumva ahubwo iki gutangaje uyigenderemo rimwe twazabikora ku misozi igenda neza cyane ahubwo irihuta kurusha izindi zose mu misozi mu misozi rwose igenda neza cyane no kuyitunga rero biterwa n'ibintu navuga nka bibiri nuko wabona ahantu ushobora kwisharija aho rero hazagenda haboneka leta yatanze tuvuge n'ibibanza ahantu abantu bashobora kuzajya bashyira izo hari aho nabonye hano imbere ku muhanda umanuka ujya kuri Faisal kuri Faisal oya twe iyo dufite ebyiri yego hari ku ruganda rwacu hari ya Masaka muri special economic zone hari n'ibindi iri Radisson yego ariko ikigaragara nuko mu minsi iri imbere hazaba hari ahantu henshi ushobora gushaje imodoka yawe ku buryo wagura sharije ukayitwara iwawe mu rugo ukazajya utaha nimugoroba ugacomeka nk'ucaginga telefone birashoboka urebye n'izi modoka ushobora no kuyisharija muri prise isanzwe nuko byagutwara igihe kinini cyane impamvu bashyiraho charging station nuko ushaka ko wayisharija mu gihe gitoya kuko ikura amashanyarazi menshi ikura amashanyarazi menshi rero usanga hari aho ugomba kuba ufite umuyoboro w'amashanyarazi ufite ushobora kuba wakura amashanyarazi menshi cyane hari aho rero bisaba nuko ushyiramo ikintu cyo gutuma uwo muyoboro ukomera kurushaho utandukanye n'indi miyoboro dusanzwe dukoresha mu ngo zacu indi ikindi navugaga yo kwitunga nuko kugeza ubu iyo ufashe imodoka y'amashanyarazi ukayigeranya n'imodoka ishyiramo esansi cyangwa mazutu usanga igihenze kurushaho impamvu igihenze kurushaho nuko ari tekinoloji nshya kandi abayishaka ku isi hose ari benshi kurusha iziboneka ibyo rero bizahinduka nko mu myaka itanu iri imbere Volkswagen ku mahirwe dufite mu Rwanda nuko ari rwo ruganda rukora imodoka rwa mbere ku isi ruri ku isonga y'iyo mpinduka ni rwo ruganda ruzakora imodoka nyinshi z'amashanyarazi ni ukuvuga rero ngo mu gihe kiri imbere ibyo bintu bizahinduka imodoka zibe nyinshi n'igiciro kijye hasi uko tekinoloji nayo igenda inonosorwa yego izi modoka umaze kutubwira ni 20 ariko umaze no kutubwira zimwe mu mbogamizi wenda covid yo ntabwo tufiteho ubushobozi ariko se zidodani ndetse n'imihanda y'ibitaka myinshi cyane twitegure ko hazaza izindi modoka nyuma y'izi ngizi 20 yego icyo twakoze ni ukubiganira na ibyo byadodani byo bari bazanabikemura ariko uruganda rwacu ni ukuvuga abayobozi ku rwego rw'isi twabiganiranye nabyo noneho tubona yuko umuti wawe ari ukuzana imodoka ziri hejuru imodoka ziri hejuru nazo zatangiye gukorwa noneho rero igihe zizaboneka nazo zikaza umwihariko wa vewe ni uko imodoka zacu ntabwo ari hybrid
urumva hari imodoka ibyo zitwara essence cyangwa amashanyarazi ayo kizacu zo na amashanyarazi gusa Niba mbyumva neza imodoka zegeye hejuru muri buri bwoko mukora harimo Terramount ndetse na Amarok mushobora kuba yenda muvuga muti muri Golf Golf ziri hasi cyane kubera n'amadodari n'imisozi n'imihanda y'ibitaka muratekereza kuzakora se ziri ari ama jeep na zira pickups z'amashanyarazi niko mushaka kubigenza Yego zatangiye gukorwa nk'ahantu dufite inganda mu Bushinwa icyo nayo ndi kuvuga nuko izo modoka ubu abazishaka ari benshi cyane ku rwego rw'isi cyangwa mu Rwanda ku rwego rw'isi ni ukuvuga ngo uba kandi n'ikindi kintu nuko iyo urebye uri nk'i Buraya cyangwa muri Amerika ushaka kugura imodoka y'amashanyarazi leta iguha ibihumbi nka bitanu by'amayero kugira ngo ubashe kuyigura ni ukuvuga ngo rero inganda zikora izo modoka zihutira kujyana izo modoka aho hantu abantu deja nabo babona amafaranga yego ariko muri Afurika ntabwo leta ibyo bintu yabikora ntiyabona ayo mafaranga ahubwo u Rwanda rwaragerageje cyane rushyiraho ingamba zo korohereza uburyo izo modoka zaza tuvuga izo modoka iyo zinjiye ntabwo zisora imisoro ariko rero birumvikana yuko hari ahandi izo modoka zidasora ahubwo noneho leta iha umuturage amafaranga ngo uyigure bikaba bisobanura yuko izo modoka ubwo atari nyinshi zihagije akenshi zijya muri ayo masoko aho abantu bashobora kuzibona bafashijwe na leta kuzigura ariko icyo uko navugaga ni ibintu biri guhinduka cyane mu myaka itanu iri imbere bizabyahindutse ukurikije wenda demande cyangwa se ubusabe bw'abakiriya banyu usanga bimeze bite mbere abanyarwanda bari batangiye kugura zino Volkswagen zisanzwe ziteranyirizwa mu Rwanda ese mwamwe yatangiye kwakira amakomande cyangwa demande z'abakiriya basaba none yuko mwazabazanira cyangwa se mwazabateranyiriza imodoka zikoresha amashanyarazi ya abakiriya ni benshi babibaza bati se ni ryari twatangira gukoresha imodoka z'amashanyarazi ku buryo natwe twihutira kubikoraho ngo turebe ko byashoboka impamvu rero twatangiye n'iyi proje ni ukugira ngo ibyo bishoboke kuko buriya imodoka nshyashya kugira ngo igere mu gihugu niyo tekinoloji nshya kugira ngo igere mu gihugu barabanza bakabaza ese se icyo gihugu gifite ibyangombwa ese hari inyigo zigaragaza yuko iyo modoka yakora aho hantu muri ubwo bushyuhe muri izo kondisiyo ntiturike cyangwa bikagenda neza twe mu Rwanda rero amahirwe dufite nuko tumaze umwaka izo nyigo zikorwa twakoze inyigo ku buryo umuyoboro w'amashanyarazi uteye aho twashyira ama charging stations uburyo ki izo modoka zitwara muri condition zinaha ku buryo dushobora kubwira noneho headquarters tuti nta mpungenge yuko izo modoka zaza izo nyigo rero nazo zari zikenewe kuko ni tekinoloji nshya kubera ibintu bya garanti abantu baba bafiteho imodoka nshya ahabwo hari igihe abakora imodoka bavuga bati sinacuruza imodoka nshya ahantu nkizeye ahantu ntazi bakagusaba rero ati banza ukore imyigo ture niba ibyo bintu byashoboka ibyo bintu rero nibyo twakoze Serge umuntu ufite imodoka agendamo ya essence yewe essence igiye gushiramo arabibona arabimenya ababona agatara kamanutse kuri izi ngizi umuntu abagomba guhindura amabateri ho biba bimeze bite ntabwo ushobora kugenda nko mu nzira nko muri feruje ukajya kubona ukabona imodoka irazimye kubera nta muriro rwose ikigaragara ni uko nyuma y'iki kiganiro nzaza kuri RBA tukazibereka ahubwo mukatubera abakiriya namwe imodoka igiye kwibega kaya kantu kagaragaza ko esansi igiye kurangira nako urabibona none icyo ahubwo twari turi gukora na application yerekana ngo ese ni hehe ushobora kujya kuyisharija hari libre kuko ishobora kurangira amashanyarazi noneho ukaba wajya kuri aho usharija tuvuge haya kuri convention ugasanga haruzuye noneho ugasanga ni ikibazo noneho application izajya ikwereka ngo hari umuntu uri gusharija aravaho mu noti ngahe cyangwa se hari ahantu hari libre ntabwo ari kuri convention nyumba ni hariya mu mujyi bari hujya gusharije Serge niki musaba leta y'u Rwanda kugira ngo uno mushinga mwatangiye uwo mushinga successful ikindi nakubaza ibi bintu ntago ari ibanga iyo mutangije e-golf hano mu Rwanda ibigo nka Tesla biba bibireba
ibigo bikomeye mu modoka z'amashanyarazi biba bireba iryo soko mwebwe mwatangiye ese mwiteguye mute mu gihe mwaramuka mubonye andi masosiyete akora izi modoka aje ku isoko ry'u Rwanda mwazitangirijeho kandi akaza afite imbaraga mwiteguye guhangana nabo cyo twasaba leta y'u Rwanda rwose yaragikoze twayisabaga ibiciro by'amashanyarazi bijyanye nuko izo modoka zikoreshwa mu rwego rw'ubucuruzi babishyizeho tubasabaho izo charging stations zajya babishyiraho icyadukomye mu nkokora ni yo covid yaje igatuma abantu batagenda noneho n'izo modoka zigahagarara cyane cyane ko zari zirengereye iyo mihanda myiza ubwo rero ni ugukomeza tugafatanya na leta tukareba uburyo ki izo modoka zakoreshwa kenshi hari nk'abantu nk'amwe nko muri ABM bamufite kujya ahantu mu makuse menshi mukora ariko muyakora mu buryo bw'imihanda tukira aho ngaho gato ikintu wavuze cy'amadodan atareshya ese ubona ari ikibazo dodan zubakwa mu buryo butandukanye ni ikibazo gikomeye n'imodoka zisanzwe nawe twayivati urabibona yego ko hari urabona nka dodan iri munsi hano kuri golf hari izindi iri hano Kimironko imbere y'ubita kwa hama hari dodan usanga ukibaza niba umuntu yarashaka gukora agasozi ndatwa kuryo rero ariko ministra irabizi yabiganiye na RTDA kuryo bazashyiraho standard za dodan zitangiriza imodoka nuvuga ngo kuri ubu nta standard za dodan zari ziriho nawe wabyibonera kuko urebye mu mujyi wa Kigali dodan ntizireshya hari n'imihanda y'ibitaka ino imihanda yo makaritsi usanga abaturage barikoreye amadodan ubwabo ibyo rwose ntabwo ari byiza kuko byangiriza imodoka bigomba gukurikizwa na standard zashyizweho na RTDA nazo izo standard iyo zibashyiraho barabanza bakareba ati se imodoka isanzwe ibifite ibyo bita ground clearance ni ukuvuga ngo uburebure urebeye ku hasi bungana gute kuburyo n'imodoka yindi kuko urabibona ko n'abanyarwanda basigaye batwara n'izi modoka zo hasi bakwita imodoka za siporo murazibona mu mujyi hari abazitunze badashobora kujya kure kuko baba bazi ko hari aho zitagera so ku kindi kindi warumbajije cyo kijyanye n'isoko rifunguye kandi inganda ziri gukora izi modoka zirareba u Rwanda isoko rirafunguye kandi nta nubwo natwe hari n'abandi baje bari kuzana iyi tekinoloji ni byiza natwe turabyishimira n'ubundi rwose dukora mu buryo bw'ipiganwa twebwe icyo twishimiye ni uko twabimburiye abandi ndetse no ku rwego rwa Afurika buriya ku buryo rero bibaye urabona ikibazo gikomeye dufite ni uko urebye amadevize tujya kugura esansi yego urebye ba icyuho kinyuranye hagati y'ibyo ducuruza hanze n'ibyo tugura hanze tuzana mu Rwanda muri icyo cyuho harimo ikijyanye ku ijana kinini kijyanye n'uko tujya kugura esansi wareba rero yuko dufite amashanyarazi twikorera ubwacu dukuye mu migezi yacu dukuye muri nyiramugengeri dukuye muri gazi metani dufite hano tutagomba kujya kugura hanze yatuma tugendesha ari moto ari modoka usanga ari ikibazo gikomeye ayo madosise twakabaye tuyafashe tukakoresha ikindi kintu uribaza nawe umuntu utega moto agakoresha esanse ni nko gusesagura kuko ubufasha ikintu waguze ku mafaranga menshi cyane ukakigurisha kuva ahantu kandi wakoresha amashanyarazi n'ukoresha imodoka nuko nicyo kintu gikomeye tugomba gukora ikindi gikomeye ni uko tekinoloji ya esansi iri kugenda ivamo ese nivamo tutiteguye bizagenda gute noneho ikindi nasozerezaho ni uko tekinoloji noneho y'amamodoka y'amashanyarazi ikoresha ibintu bituruka hano muri kano karere amabuye y'agaciro aturuka muri kano karere ese ni gute twakoresha ayo mahirwe ahubwo natwe tukaba twajya muri amabuye y'agaciro niba numva neza ni cobalt zikoreshwa muri batiri yego hari cobalt hari n'andi akoreshwa kugeza ubu nicyo kintu gikoreshwa muri izo batteries zitwa lithium iron batteries ni amahirwe akomeye rero kuko bisobanura yuko buri modoka igenda ku isi yaba ifite
amabuye y'agaciro muri kano karere. Yep. Ni gute se twakwishyira hamwe nk'akarere cyangwa se tugakora hamwe noneho tukareba uburyo twatransforma mu buryo bw'ikoranabuhanga ayo mabuye noneho akinjira nanone muri urwo ruhererekanye rw'ikoranabuhanga rw'izo bateri. Serge, mbere y'uko tukurekura tubwira gato ku bijyanye na maintenance y'izi modoka. Hari iyo ushobora kubisanga bitewe na tekinoloji zihambaye zikoranwa. Abateknisiye bazikora ari abaturutse imahanga, reka tuvuga ari abazungu cyangwa se ari abanyamahanga. Zapfa ba abanyamahanga badahari zikaba zaparikwa. Ku bijyanye no guhugura abakanishi b'abanyarwanda gukora izi modoka ndetse no kuzirepara mu gihe zagize ikibazo. Mu bishyiramo imbaraga zikorwa n'abanyarwanda iyo zapfuye, murabahugura bimeze bite mu bijyanye na capacity building y'abakozi banyu? Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Turabahugura mbere y'uko izo modoka zaje, haje abantu baturutse Gotamasindi baraza bahugura abantu hano, buri igomba no guhugura umushoferi. Kuko buriya tuvugise twanahuguye na traffic police, kubera ko iriya modoka buriya ni nk'uko ubureba uno muyoboro w'amashanyarazi uri ufite, haba handitseho ngo ntukoreho. Ugize agisida ukayifungura rero ugatangira gukoramo, ushobora gufatwa n'amashanyarazi. Niyo mpamvu tugomba guhugura abantu. Nta nubwo abayobozi bacu ku rwego rw'uruganda batwemera ko izo modoka zijya ku muhanda, tuterekanye ko uyitwaye yahuguwe, tuterekanye ko uzayikora yahuguye akanasinya. Ibintu barebaho cyane, turabahugura kandi iyo zigize ikibazo zikorwa n'abanyarwanda. Kandi ahubwo icyo nakongeraho ni uko twamaze kuganira na rwa ruganda rwo mu Bugesera, ku buryo igihe zarangiye mu gihe mbega umuntu agomba kuzishingura izo modoka zishobora kuba recycled hariya muri ya ruganda rwa e-west rwo mu Bugesera. Ku muntu uvuga ati mfite amafaranga iyi modoka ndayigura, byashoboka mwayimugurisha cyangwa ziracyari izo mwigiraho uburyo cy'umushinga wakorwa? Nibyo uvuze nibyo, byacyari muri urwo rwego. Imodoka tutanga tuzitanga nyine ari abashoferi bacu bazitwara mu rwego rwa serivisi, ariko ntizurazitanga mu rwego rwo kugurisha. Ariko n'ibintu bigiye guhinduka mu myaka mike iri imbere, izo modoka zo kugurishwa niziboneka natwe tukazibona hano mu Rwanda. Serge Kamuhindura, akoze cyane, reka tugushimire. Ketse niba hari ikintu ufite ushaka kongera ku bijyanye n'iri koranabuhanga ry'imodoka z'amashanyarazi? Murakoze cyane kwa mwampaye amahirwe. Ubwo tuzakomeza dusangire amakuru. Urakoze cyane Serge. Ndakeka usobanukiwe. Nasobanukiwe. Ndakeka nawe dukurikiye kandi usobanukiwe. Izi modoka wajya kuzibona, yenda wabona zanditseho e-golf ukagira ngo ni imodoka zindi zisanzwe. Ntabwo zisanzwe, barakubwira ko zinahenda cyane ndetse nta n'ubwemerewe kuzikoraho. Utazayikoraho rimwe ugasanga no. Yase kandi kuyikoraho inyuma ze. Mu gihe cya pane iyo ugize pane ntabwo wemerewe kuyikoraho. Ushobora guteza amashanyarazi. Ushobora gufatwa n'amashanyarazi. Kandi abari amashanyarazi afite ingufu, kurumva ikoresha umuriro w'amashanyarazi mwinshi mu buryo bushoboka. Ibi birakwereka ko rero u Rwanda rudasigara inyuma mu bijyanye n'ikoranabuhanga, kuko izi modoka ndakeka ziri mu bihugu bike cyane muri Afurika. Yego. Mu Rwanda twe tugize zifite ari igerageza. Ariko biratanga icyizere ukurikije ibisobanuro. Biratanga icyizere kuko ahazaza imodoka na deplasma na amashanyarazi. Yego, cyane. Hari imyaka rwose imodoka itanga umwotsi w'umukara utazongera kuyibona. Yego, hari nko mu Faransa baramaze kuvanaho imodoka zose zikoresha diesel. Abafaransa nabonye baragiye bashyiraho amatike, hari amatiketi ariho inyuguti, donc hari inyuguti uba ufite ntiwemererwe kwinjira hagati muri Paris. Yego, bitewe n'amasaha, kuva saa mbiri za mutondo kugera saa mbiri za nimugoroba ukaba utakwinjira i Paris. Ubwo rero n'ubundi nta kintu waba ukigiye kuhakora nyuma y'ayo masaha yose. Ibyo byose bikaba ari mu rwego rwo kurinda kwangiriza ibidukikije, imodoka cyane cyane ko zibigiramo uruhare. Ka dusoreza ahangaha baramutse Rwanda yacu, twifurize ibihe byiza wadukurikiye, ndetse tunagushimire cyane. Dushimire abatumirwa batandukanye, Teddy Kaberuka wadusobanurira ibijyanye n'imari muri kaminuza zidakurikiranwa neza ndetse bikaba byanateza ibihombo, ariko kandi Serge Kamuhinda nawe turamushimira kuba duhaye ibisobanuro birambuye ku bijyanye na e-golf, ni ikoranabuhanga ry'imodoka zikoresha amashanyarazi. Ni umushinga ukiri mu igerageza hano mu Rwanda, byose twagiye tubisobanukirwa mu buryo burambuye. Reka tubashimire mwese uko mwabanye natwe. Njyewe nitwa Uwera Jean Maurice.